nageze aho numva abana b'abakobwa mbazinutswe kubera ibintu nagiye mpura nabyo bintu nagiye ahantu hose mbaye mpakurwa nuko ndi umukobwa sindi bube muri rigori basi ngo bigira inzira mbe mayibobo kwitwa umukobwa bikaba ikibazo aho ngiye kuba mu rugo rw'umuntu ati nitutaryamana ntuba nabyo bikaba ikibazo ko ndi umukobwa mbega kuba umukobwa bimbere igikomere nagiye kuba umuboyi nabaye karyasi sha wajureka karya rugura muzi iryo zina ry'uryuma rweza madongo ndayesa noneho nayo nyesa ku mugabo urwaye sida ntabizi narakaba kabyafata pisto agira gutye arayintunga ndavuga ati yo ntuzigena ashakiye gupfa nkabibura Chawabu njiri yeneza ndana humiriza. Hello vipi vipi yambu yambu bantu wanje nizere yuko nimba watangiranye izi episode kuva ku ya mbere nizere ko zirimo kugenda zikuryohera kandi nimba ari uhereyo gerageza mbere yo kureba episode ugende utangire aho byahere hanyuma rero mutumirwa wacu uratwihanganira twifuje gukomeza kumenya byinshi kandi koko ubuhamya ni bwinshi bufite amakuru meza atandukanye reka rero dukomereze aho twari tugeze mu cyumba uri kumwe n'umuntu wita Bamdogo uri kumwe n'umuntu uzi neza ko ari umusirikare uri murasenga uri kubona ibintu utarigera ubonaho kubona ubwambure bw'umugabo ari bwo bwa mbere kubona umuntu yiyemeje ngo ajye kugukoresha ibintu utigeze utekerezaho twari tugeze ahantu wari umaze guhungira hepfo y'igitanda akubwiye ati n'ubundi urabyanga kuneza urakorwa ku nabi hanyuma ufatwa n'umwuka wumva ubaye undi wundi byakomeje gute rero ya ubwo nyine nakomeje gusenga ndasenga mvuga mu ndimi nyinshi njya nsetsa abantu nizo ndimi navuze uwo munsi n'ubu ntiziragaruka kuko zari indimi z'ubutabazi hari igihe rimwe na rimwe tujya twigisha abantu tukabwira ngo ni byiza ko wasenga no mu ndimi kuko gusenga mu ndimi hari igihe abadayimoni ntibabyumva ni ibintu ubusa naho uri kuvugana n'Imana wenyine rero bituma na wa muntu uri ku ruhande rwawe atabasha kumviriza amasengesho navuga rero ngo wenda nk'umuntu nawe yari yarasenzeho aza kubivamo yahise abona ko hari ikindi kirere kidasanzwe kibonetse aho hantu ngira ngo ntekeza kandi nacyo kintu cyamuteye n'ubwoba kuko navuze mu ndimi nyinshi ndaho ku gitanda ariko dusubiyeho gato y'inyuma nagiye gutangira gusenga inangi imyenda yivanyemo nawe yari yayimvanyemo imyenda yose yayikuyemo aravuga ngo wabyanze ku neza ugiye kubyemera ku nabi noneho rero aho ngaho nabonye ko imyenda yimazemo nibwo navuze ngo mana ntago uzongera kwitwa imana yanjye ukundi niwemera ko bino bintu biba ubwo rero wumve ngo icyo iyo filime yo kuba ndi gusenga mu mwuka nanjye nambaye ubusa nukuvuga ngo mbese hari hasigaye navuga se ni ka kantu Imana ijya ivuga ngo na nyuma ya zero irakora abantu bavuga ngo na nyuma ya zero irakora njyewe nabonye Imana ikora na nyuma ya zero kuko nta kindi kintu nari bwishingikirizeho nari mu cyumba gifunze nari namaze kwamburwa imyenda nari ndi kumwe hari nijoro nari ndi kumwe n'umuntu undusha imbaraga nta kintu na kimwe nari kwitwaza cyari gutuma bitaba ariko yari yamaze kunkuramo imyenda ariko ako kantu konyine gusa ko kumva Imana igaruye icyubahiro cyayo kuko yaravuze ati uyu mwana wanyiziritseho utarakoze bino bintu ku bushake bwe umwana ushoje amasengesho koko muterera icyuba njyewe nagaruye icyuba cy'Imana ndabibwira nuramu kubyemeye sinzongera kuvuga kuri Imana nayo yarebaga ukuntu nyivuga ndavuga ati icyubahiro cyanjye ntago cyatakara ariko nta kindi kintu navuga cyatumye atabikora ni ukubera Imana yarabiretse nyine nakomeje kuvuga nyine ndi kuvuga gutyo ndi gusenga ariko banza nana navugaga cyane arangije
ahita ambwira akampamagara ngo kirere kirere no kwitaba bikananira nkamwumva ariko kumwitaba bikanga kuko numvaga ndi mu kindi kirere cyo nanjye ntazi arangije ambwira ngo numva ngo ngafata imyenda ya wigendere ya myenda uko yari yatwenda twangira tujugunye mita nufata ndasohoka mu cyumba nambaye ubusa arakingura nawe ubona afite ubwoba arakingura mita nsohoka ahita kuhitamo n'urufunguzo ndagenda nsubira mu cyumba cyanjye ndakomeza mba muri uwo mwuka wo gusenga guceceka birananira ndakomeza ndasenga narinze ngeza mu gitondo naragiye ndakinga nawe ahita ajya mu cyumba cy'arakinga umuntu wasinze wasinze ntatinya imbaraga zawe ntazo amasengesho akora akazi bantu b'Imana mujye musenga gusenga bihindura ibihe njyewe nabonye Imana ku buryo udashaka no kuza ngo umbwire ngo noneho ntayihari ngo wenda cyagiye yari ihari noneho yagiye ngo noneho ngo ibi yabikora ibi ntiyabikora ibyo itarakora ntabwo byamara imbaraga z'umutima mba nizeye ko nabyo izabikora aho rero naho nahabonye Imana ikomeye ikomeye nasohotse aho nagenda ndasenga ngeza mu gitondo mvamo ndagenda nkora isuku ndakubura kwa kundi ko mu cyaro umuntu abyuka kubura imbuga ndahanagura mu nzu ndambara urumva nari busoke nakorari kuririmba ahantu twavuze aho turi buhurire ndagenda mbasa inzira yose nagiye ndi kuvuga mu ndimi ntago navuga ngo ni kwa oya ntago ari hahamuka urumva ni kwa kundi ushobora kuzuzwa abantu bakera ni batujya twumva ngo baruzuzwaga ngo akaba yava nk'uyu munsi akazagenda akamara n'icyumweru acyujujwe kandi atarakenera no kurya yujujwe gusanga abantu bakajya baza bakamusura yarujujwe cyangwa se gusenderezwa bimwe byo muri katolike rero nanjye ngira ngo niko narimeze kuko naragiye mu nzira hose akantu kose nkumva ndi mu mwuka gusa nkumva ndi kwivugira mu ndimi ndagenda ngera ku baririmbyi bati bite se bari bazi ko ndi umunyabibazo bahoraga igihe cyose bambaza n'amahoro umeze neza ntabwo ati shameze neza ati se bite umva gusa ikintu cya mbere nshima Imana nuko nkiri umukobwa cyonyine ati se gute numva n'ibindi ndabibabwira tuvuye kuririmba dukomeza turagenda tugeze mu rusengero twari tugiye murumva twigenderaga n'amaguru tukava nka tukajya nka za hese n'amaguru soruti ako bantu bakera bakoreraga Imana murumva twasaga nabi byo se mu cyaro nubizi kwa kundi n'udukamambiri nta n'inkweto ayayaya nge nakenda nabaga nagatiye nkagatira nk'umwana turirimbana narangiza kugatira navayo nkakamusubiza udukamambiri n'ubunyangira udufoto twa kera icyo gihe none wageragayo mwahindutse ivumba ariko ntacyo byabaga bibabwiye mwaya mukaririmba mukabyina mwuka wera kazi ariko abantu bararenzwe ntibagishaka no gukorera Imana bate cyane rwose ariko twebwe ibyo ntitwabigiraga nta tike ubu mukozi w'Imana ngo nutamitike sindi buze no njyewe buri ikintu kirimo kuvuga Imana ntabwo ndinda kukubwira ngo simfite ukonza nafite ukonza nsenga Imana ikabimo ariko bitanakunze ndagerageza nkabyihorera nkabyimenyera njyewe no mu bihugu njyamo nta muntu ujya untegera nshakisha itike nta muntu ujya untegera kumva ko wagiye nazi ntawe gutegera muri Aziya aho nagiye ngiye mu kazi ntabwo ryari ivuga butumwa nari ngiye nabwo biri mu mugambi w'Imana iyo byo tuzabizana muri episode zindi yego nange kwibaza umuntu ni umukire ibihugu byose agera Aziya se kujya muri Aziya ugira ngo ni amatike menshi oya nta nubwo amatike yahari menshi ku buryo utayabona ubusa ahantu tujya mu ruza ngo tuvugenda nk'itike yo kuvana rero turujya mu Rwanda yagera muri Aziya yagerayo kuva hano ujya muri Tanzania n'indege yagera muri Aziya a rero turu nabyo wagenda gusa wenda nk'ikintu aho navuga tutaraharenga abantu bakorera Imana bige gukorera Imana n'umutima wose bareke gukorera Imana birimo izindi nyungu uvuga ngo ndajya ahantu kuko ndi bukure ikintu jyewe n'ahantu nk'ubu nk'ahantu tuvuye muri Tanzania
twaragiye byandi bavuga ngo manje yanjiyani baraterateranya ngo abakozi b'Imana tubaha amazi barangije guteranya mfata yandi bateranije ndavuga ngo muyashyire mu bikorwa by'Imana na niba nagiye mu murimo w'Imana mba ngiye mu murimo mba nateguye itiki njyana izangarura nuko nzarya bibaye ngombwa ariko ntago tugiye kuvuga ubutumwa ngo tube umuzigo waho twagiye wenda tutaragaruka muri story wa mugana ubona icyo kintu kidashobora gutuma ari cyo gitera bavuga butuma bamwe kuvuga ubutumwa babugoretse kugira ngo byibura bashimisha bagira icyo babona hari igihe ukoresha amarangamutima yawe kugira ngo ugire icyo ubona urumva njyewe urugero nk'ubu hari abantu njya ntumira nko kuri Zoom tugira amateraniro ya Zoom ugasanga umuntu arambwiye ngo Sengapongo ntiwaza kunsabira ituro ko ibintu bimeze nabi wowe deja ndagutumiye nuranavuga ubutumwa bw'icyakuzanye noneho badaye nyuma y'ubutumwa wenda abantu bo bareba ati umuntu yakoresheje umwuka yakoresheje imbaraga reka tumuhe byibura ni sadaka wowe utangiye kuyisaba utaranabwiriza jewe nk'uwo sinongera kumutumira oya nanjye rero nirinda icyo kintu k'umuntu yajya kuntumira nkamubwira ngo ariko ngo urabanza untegere uba oya mu bantu badategerwa uba muri kino gihugu cya Kenya mbamo wambwiye ngo uzaze mwivuga butumwa ndaza menya niba ndi bwitegere uba niba ari moto niba ari iki matatu nkizana nkaza kuvuga Imana no mu kameramani twazanya arambwira ngo ariko ngo warize tugatega moto ariko kuko nari nzi ko afite cya kintu cyabo bavuga ngo umukozi w'Imana ngomba kumutegera ni muri metero zinga nambwiye ngo tugende dukore siporo kuko njye mba nshaka ngo ubutumwa bwanjye ngiye gutambutsa hatagira imbogamizi buzamo uriya ntituzongera no kumutumira iyaje ngenda njya mbyumva mu masengero hano iyaje bidusaba kumujyana muri hoteli bidusaba kugira gute hari umuntu wantumiye mu Rwanda arambwi atangira kumbaza ngo none se ngo hano nari bujye kubwiriza mu Ruhengeri numva atangiye kujya mu madepanse ngo hano hari hoteli niyi mbega umva afite ni mungenge ko nzayiga yakwarimbi ndangije ndamubwira ati ibyo bye kukugora umwana wanjye yiga aho ngaho mu Ruhengeri Musanze nzajyayo niho nzarara mu gitondo nze kuvuga ubutumwa urumva byaramutushije agera harabimbwira arambwira ngo abandi ngo baba ngo twa ngo buriya ngo numvaga mfite n'ubwa bwo hano iyo hoteli yo mu Ruhengeri ndi bukurazemo ngo abandi bajya kuza ngo batubajije booking ya hoteli ahantu nzarara ati none we wagiye kura ndambwira ngo umwana wanjye arara muri ghetto kandi ahantu arara sintekereza ko ari habi ku buryo ntaharara ndagenda nirarira muri gato n'umwana wanjye mu gitondo njya kubwiriza rero ni byiza ko niba ukorera Imana wirinda ikintu cyaba imbogamizi mu butumwa ugiye gutambutsa dusubire muri story yego twari tugeze ahantu ugeze muri bagenzi bawe muri mu rusengero mwagiye mwivuga butumwa twagiye mwivuga butumwa rero tugezeyo tukicara gutya kumwe ugeramo ukicara mu ntebe ugasenga ndi gusenga nunamye nkumirije numva baraje bashyizeho agapapuro saka agapapuro mpita nkareba noneho nkarebye nsanga ngo ni wowe uri buduhe ijambo umva ni ndi umushyitsi ni nanjye mutoya ni njye wari mutoya mu bantu twagendanaga korari ngo ni wowe uri buduhe ijambo yari nsanzwe se wenda mu kindi gihe uritanga nari nsanzwe mbwiriza nari ngiye kuva ku myaka 15 ndi ku gatuti ngejeje kuri 40 ndi ku gatuti ndacyanasaba Imana ngo nzagere na 80 nyiri ku gatuti njyana nasaba Imana ngo umunsi wo gupfa kwanjye nzabe mvuye ku gatuti nicyo kintu nyasaba Imana njya mbisaba Imana kuko nakaboneyeho byinshi ya hanyuma rero bampa kubwiriza turahimbaza twinjira mu kwa guhimbaza nka korari baduha indirimbo turaririmba baratwakira hanyuma bigera mu mwanya w'ijambo aho hantu narahakunze n'ubusinjya mibagirwa n'ijambo nasomye uwo munsi sinjya n'igibagirwa nasomye umurongo umwe mfite ukuntu ushaka gusoma umurongo umwe nkawusobanuramo ibintu nk'igihumbi ari umwe soma umurongo umwe uvuga ngo iby'ibihe n'iminsi nimubyiteho si byanyu nimubyiteho niko Yesu yabwiye abigishwa igihe bari kumubaza ngo se ngo kugaruka ngo bizaza ryari ahubwo ati iby'ibihe n'iminsi mwe kubyitaho si byanyu kumenya
mvuga hiryo jambo none ndangije nkajya mbaza umuntu wowe ko wari umuririmbye ejo uyu munsi urinde ese ko wari umunyamasengesho uri mukuri uyu munsi urinde iby'ibihe n'iminsi wibyitaho iby'ibihe byatambutse narasenze nari umugabo ntabwo ihabwa intebe nagiye kwikanga nsanga urusengero rwose urumva na wa mwuka wose narindimo narayemo ya presence y'Imana urusengero rwose sinzi ukuntu Imana yasize iryo jambo mbona abantu bose barambaraye barambaraye hasi bari kurira baboroga bihana yo ndabireba ndavuga ngo mana iyi foto yifotore n'igihe nzajya kunanirwa uzajya uyinyibukiraho wongera umpagurutse Imana numbona inkoresheje igitangaza bitewe na kwa kunesha kwabayeho ariko ikindi mbabwira muri buri abupfubye hari abana benshi bahuye n'ibintu nk'ibyo babikuramo inda batateganije bakuramo banywa ibiyobyabwenge kubera ama stress kugira birengagize abandi bakuramo sida kubera iki nta yandi mahitamo afite na none se umubigenze gutuyu ni wundera reka mbyemera bikore nyine ntakundi ugakuramo sida ugakuramo reka mbabwize ukuri umuntu wese ahari n'abari kutureba bizera Imana Imana wayizeye ntago ubuzima bwawe buherereye kuri runaka ahubwo Imana niyibugena nange iyo nza kwiyanga muri icyo gihe nkabona yuko abantu ningenda ndyama ryamana nabo kandi ni benshi nge nahuye na benshi bagenda bansaba ko turyamana kugira ngo bancumbikire bamfashe undi akambwira ati nzakuvuganira mu karere bagufashe mu by'ishuri ariko turyamane abo bose nkagenda mbakwepa nkasubira kurara mu rusengero cyangwa hanze ariko ubuzima bwanjye bugahama ari buzima kandi n'ubugingo bwanjye bukaguma ari muzima kugeza igihe Imana yantabariye rero nahuye n'ibintu byinshi nyuma ya genocide nahuye n'ibintu byinshi cyane nagiye kuba umuboyi wabaye umuboyi nabaye karyasi sha wajureka karya rugura muzi iryo zina ry'uryumva Rweza madongo ndayesa noneho nayo nyesa ku mugabo urwaye sida ntabizi umva ukuntu Imana yagiye indinda yari umuntu wabaye paralize ariko yarabitewe na sida yabaye nyinshi agendera mu kagare noneho umuntu wari umunyoboyeho ubwo navuye mu cyaro ahantu narinda ubuzima bwancanze naje kujya kuba kwa mukuru wanjye wa undi mukuru uyo tuvukana yaramaze gushaka turabana tubanye nawe uburokore bwanjye buramunanira ranyirukana nawe aransohora mwene mama twonse rimwe rwose twasigaye turi babiri nawe aransohora aranyirukana uburukore bwanjye bwawe bwarabaye uburarurana narabaye kirara ahantu hose ndasohoka mita njya kuba Kigali ngende Kigali nta muntu mpazi umuntu nari mpazi yari wa mama udogo yageze ahatandukana n'umugabo aragenda yisubirira Kigali ageze Kigali nawe ajya kwikorera gahunda ziwe zo mu kajagari noneho ngenda mbaririza ari we muntu nzi muri Kigali ubayo ntaza haba numva gusa nta telefone numva ngabikanombe ikanombe se mana yangi kanombe simpazi nubwa mbere numva ikanombe ngo mu kajagari noneho sinenzi ko abantu tujagari tubiri ariko nkumva ngo hari akajagari ko munsi y'abasirikare aho ngaho rero niho nagiye mbaririza umuntu amiti cy'igihumbi umudamu umwe mama Imana izamuha umugisha cyari igihumbi kuva iwacu ugera i Kigali umve ko ari na kera ndatega ibaza umuntu ku Gikanombe ukarenga ku murindi ngo uzamuke Kanombe ukagiremera kubera kutahamenye ndabaza i Kanombe itagisirambwira ati nahanga tukugejeje ntituharenga nahangaha niho wishyuriye kandi na nese Kanombe ni ati ni hari abakanyereka hakurya nkaharya ku kibuga hakurya kumbi kujya honja ni ukurenga ku kibuga ukagenda ngenda n'amaguru ngenda mbaza mu kajagari nihe baragiye bangeza muri ka kajagari ka mbere nkagezemo ese aka niko kajagari se koko bangeje ku kajagari ko ku kibuga ndabaza ndashaka kajagari ko ku kigo ate aturakomeza imbere ndongera ndagenda n'amaguru sinariye nibwo navuye mu cyaro ngerayo
Ubuse wumva kugiye gukora iki Kigali? Nari ngiye kumureba gusa wenda kuko yari umwana mwiza. Yari yarambere umwana mwiza nubwo umugabo yari yashatse gukora ibyo. Ako yari umwana mwiza. Wigeze se uba wabimubwira mbere yuko mubona? Warariguma. Nararigumanye naye naririnze gusenya ingo z'abandi. Rekada iyo umugabo yazanaga ibyo narasohokaga nkacomoka nkita nkigendera ariko si umugore nagasigaba uriya ni ikirara koko nose buriya yajyanwe n'iki kwa tutamwirukanye uko yabyutse tugasanga yagiye ariko njye icyo nakoze nanze kubwira umugabo umugore iby'umugabo we kugira ntasiga nsenye nta nabyumve bikangarukaho rero nkavuga ati aho kugira nsiga nsenye urugo rw'abandi kanigendere nge nkomeze mbikirara nyine ni nitwikirara nyo kubera kwanga jewe guhemuka no kwihemukira no guhemukira abandi nuko ariko na muntu ku musozi wabaga wabwira ngo kirere ngabure kukubwira ko ari kirara bari bazi ko ndi kirara cyagaheza kubera ubwo buzima buri impfubyi umuntu uzajya ubona impfubyi ajya yubaha kandi ajya yigirira neza njya ndeba nk'ubu ngubu wenda nihuseho gato yaturagarukaho njya ndeba kano kanya abantu tujya gufasha mu Rwanda dutangira za mitiweli nk'ejo bundi mu kwa karindwi twavuye twariye abantu mitiweli 500 iyo ministeri iyo mpagarariye abantu njya kureba gutangira mitiweli ni ba bantu bepfiye iwacu ku cyaro banyirukanaga mu mazu yabo batigeze bancumbikira batigeze bampa urukundo banyise ikirara bamfasha uko bashaka ariko buriya ntukarebe mugani ngo uwima umwana amenya ngo agira gute sinzi uwo mugani abaga umutavu kuko ubutazi kweje uzavamo inyana ukabyara izindi ukawubaga rero nanjye abantu iyo baza kumenya icyo nzaba cyo bari kunkunda rero niyo mpamvu nshishikariza abantu nubona umwana w'impfubyi mufate nk'uwawe kuko naguze icyo azaba kejo ejo ushobora gusanga ari uhagarariye Repubulika kandi waranze kumucumbikira mu kazu ke njya mbwira abantu ngo ngeze muri etaje za hano Nairobi naha muri etaje mu makaro abangiriye nabi baracyari mu bitaka epfiyo nta ntambwe batera ntibavaho bari kandi bangiriye nabi wenda iyo bangirira neza nari no kubibuka ariko ubu rimwe na rimwe nyine babitesheje umugisha so aho rero dusubira inyuma nari mvuze hako nga ngeze mu kajagari ngezeyo uwo mu mama nsanga nyine yabaye indayo ku buryo izina rye rizwi nicyo cyashoboje kumubona ngiye narabazaga izina urumva kujya mu kajagari kubaza izina gusa uzi umuntu wagenda akavuga ngo wenda harya yitwa Buduru nkavuga Abuduru ninde muri Nairobi kweri ubumva wamenya ba Buduru se bahari bangana iki none nanjye nagendaga nibariza izina kandi mu kajagari karimo abantu benshi ariko kubera ko kantu nyine yari yarakoze katumye amenyekana banza hari yari nka perezida w'indaya aho ngaho ibaze ko nabajije umukorodoniye nawe akamumenya arambwira ati umeze gutya gutya ndamushushanya ati ngwino nkujyane yaranjyanye ngeza ku muryango ngo da arakomanga mbona niwe usohotse wa wundi nashakaga mu isura nshyashya mbona niwe usohotse ati yo ati bite ni byiza yo bite se waje naho gute arambwira ati ni story ndende anyujije mu nzu arangaburira rwa mukorodoniye nyine asubirayo ndamutekerereje ibyambayeho byose nyuma yuko dutandukana ndamutekerereza ararira arababara ambwira ati icarire hano ni ukuri ariko bimubana ikibazo mu kuvuga ngo akazi yakoraga yari akazi kugira ngo ndare mbe muri iyo nzu agakoreramo byari ikibazo ariko akabura amahitamo akankundi yarazi mbega ko ndi nk'umwana we noneho umugabo yaza akansohora ati bugiye hanze wiburabuza mbanze mvugane n'uyu muntu ubwo bwaho ni ku manywa bakinjira bakajya mu byabo umugabo yasohoka asubira mu nzu ibyago rero byabaga ko yaje mu ijoro umugabo yaza nijoro ubwo nyine nawe urabyumva yari muri shamburete yari shamburete afite igitanda oya nta cyumba yari afite igitanda
hana gashyiramo akarido ahanga hagashyiraho ibyombo urumva aho hantu noneho ku gitanda ari kumwe n'umugabo hano hari utwombo ubwo yo byaga ngombwa nkaryama imbere y'igitanda ari hejuru n'umugabo kandi umugabo arishyura na bintu byinshi uri bumuzanewe nanjye ndyamye iruhande rw'igitanda ucumbikiwe kandi urumurokore wa wundi wose uyu mwuka wera wanagiye ava mu bintu byinshi kubera uburokore wanagiye yirukanwa mu mazu menshi kubera uburokore wanirukanwe na mwene nyina kubera uburokore noneho wisanze muri iyo ka umugore biramure abiramucanga arangije aranyica azambwira ati rero kirere ndabiza urumurokore none ubu buzima tuzabubamo gute kandi jyewe ko njya kubera ibi inzu ko nyishyura kubera ibi tuzabubamo gute n'uburokore bwawe kirerenze ati kandi uretse nabi sinshaka kuva mu burokore ngo ujye muri ibi ati ubu hano kugira ngo mbe nahabana n'umuntu keretse byibura uwemeye kubikora kuko we mbazi ko nawe afite undaho ngaho cyangwa se ninabikora nta gishyashya atari ko kire ndakuzi burokore bwawe tisubizagenda bite mbega turicara tujya inama tubura umwanzuro rero nibwo yaje kumenya yuko wa mugabo akeneye umuntu uzajya amukorera amasuku akanamutekera umwe wari urwaye sida none nayo ari umusirikare ari umukapiteni arangije arambwira ati se ko ari umuntu nta n'umuntu urwaye n'umuntu warwaye wapararije agendera mu kagari nta n'ikintu yagutwara kandi akeneye umuntu ugenda akamukorera isuku akanamutekera gusa ati se ubwo ntiwagenda ukagakora basi mu buryo bwo kwirengagiza ibi ngibi urumva yabikoze nk'umubyeyi pe cyane yambereye umwana mwiza cyane arangije aranjyana aramuhamagara uwo muntu araza aramfata turavugana anshyira mu modoka yamembaga 500 bitandatu byo nko muri bibiri se bibiri gutyo nko muri bibiri bibiri na rimwe ahari yari menshi aranjyana angeza iwe noneho uko uwo mugabo nkajya mbona abagabo abakobwa barinjira kandi bakajya mu cyumba cye kandi genzi ko apararije kandi kuko araparalije utuguru tumeze nka gutyo ariko yari afite agafaranga kapiteni noneho njye nkikore byanjye nkakora isuku nkateka nkategura nibyo ibindi ni akazi nkabona umukobwa arinjira nkabona undi arinjira nkabona undi arinjira bikanyobera nahamaze ibyumweru bibiri umugabo arandebye keza kakibyirutsemo nyine kagifite itoto cyo nari nkiteze noneho arangije arambwira ati urabona ukuntu abakire babika ibintu mu cyumba bya sitoke yagiraga ibintu muri sitoke mu cyumba ndagenda njya mu cyumba mfata akabakure nyine nk'umuntu ugiye kudaha umuceri ngiye kudaha umuceri nawe arafunga nari niho nari ndiho nkubwira ngo nageze aho numva abana b'abakobwa mbazinutswe kubera ibintu nagiye mpura nabyo ibintu nagiye ahantu hose mbaye mpakurwa nuko ndi umukobwa sindi bube muri rigori basi ngo bigire inzira mbe mayibobo kwitwa umukobwa bikaba ikibazo aho ngiye kuba mu rugo rw'umuntu ati nitutaryamana ntubaha nabyo bikaba ikibazo ko ndi umukobwa mbega kuba umukobwa bimbere igikomere rero aho ngaho tugeze muri icyo cyumba umugabo nawe amaze gufunga araza aticara hano tuganire waremaye muremavu rwose uri parariza amaguru ariko gutya igice cy'ahari umusore urabona ba basirikare bateruye ariko ahandi ubona ko nta mbaraga mu by'ukuri ntabwo natekerezaga ko jye uretse kubona abakobwa binjira mu cyumba sinatekerezaga ko hari ikindi kihabera nabonaga ari bya bindi by'abakobwa baza kwirira udufaranga gusa noneho umugabo arambwira ati rero reka nkubwire ndashaka ko twicara tukaganira
atukundeba nanjye ndi mpfubye nta muryango nta mugore nta mwana kandi yarakuze ni nka ba bantu barwanye urugamba kera noneho arangije arambwiye ati waretse tukibanira ese tukabana gute ati nyine tubane umbere umugore aranyeretse ati doriza imodoka urabona ukuntu mva muri mwe njya mu yindi byose bibi byawe nawe byibura nkwibagize ubupfubyi nawe ugira agaciro uzi umuntu kuza kukwica akujombesha icumu ry'icyo uri cyo abakurangije ayanyereka ukuntu ndi mpfubyi ukuntu rwose nagira agaciro umugore wa kapiteni urabona ibi bintu byose bikaba ibyawe ndangije ndamureba ndamubwira atari kurabizi mubagabo imana yambwiye ntago urimo imagine nkawe w'umugabo umuntu akubwiye gutyo kapiteni n'amaranka yose n'amafaranga n'ubikubwiye uwo ari we nawe uwo uri we umukozi wo mu rugo wamukoreraga aguhaye poromosiyo yo kuba umugore we akweretse ko ibintu bye byose abigu ukamubwira gutyo ndabwira ati mu by'ukuri nakubeshye mu bagabo imana yambwiye ntago urimo umugabo ararakara barambwira ngo nguvuze ngo iki arambwira ati reka nkubwire ntago njye ntago ndimo nabwira ati ntago urimo ahita mfata nyine nawe ashaka ibintu by'ingufu ariko amaboko ye yari afite imbaraga ariko amaguru nta mbaraga zirimo umva ndagerageza nanjye ndarwana mbona ndamwiyatse ndamubwira ati ibyo nakubwiye nibyo mpagarara nka hariya we ntiyashoboraga no guhagarara yabanzaga kubanza kwikurura ngo afate akagare mpagarara nka hariya mu cyumba ndamubwira ati ibintu nakubwiye nibyo mu bagabo imana yambwiye ntago urimo arangije arambwira ati mbega agasuzuguro mbona arakaba akabya afata pisito agira gutya arayintunga ndavuga ati yo ntuzigena nashakiye gupfa nkabibura nsha waba ungiriye neza ndahumiriza nabwasha imbabare ungirire vuba nanarakaye kandi n'umujinya mwisha ndavuga ati igihe nashakiye gupfa nkakibura wasanga ugiye kumfasha kuva muri ubu buzima ndahumiriza nti ngaho gira vuba ntegereza urusasi uko rukubita ndaheba ndangije ndahumura ndavuga n'uru narwo ruranyanze ubu rupfu narwo ruranyanze narindwi iboneye hafi koko mu by'ukuri reka nkubwize ukuri uretse kwumva imana imbwira ngo nzakugirira neza ariko iyo bwacyaga sinabaga nzi uko buri bwire iyo bwiraga mbega nabagaho mu buzima budafite icyerekezo basi se amaherezo azaba ayahe ubu si ubu buzima bwo kubaho gutya amaherezo ni ayahe ntago nabonaga nk'icyumweru cyanjye cy'imbere ngo nyitekereze mvuge ngo muri kiriya cyumweru bizaba bimeze gute n'ejo sinamenya ngo bizaba bimeze bite nabonaga mu gitondo nkabona nimugoroba harageze naryama bwacya nkabona mu gitondo harageze ariko izindi viziyo z'imbere uretse kumva utwo tujwi imana yanyibwiriraga twonyine ariko nta bindi byiringiro nari mfite nuko ubwo rero nawe pisita ndahumura nsanga igipisito yagitaye nka hariya aragaramye ari kureba hejuru ndamureba numva n'umujinya urangije ntambwira none se kutanyisha ntangira ngo ariko ngo ni iki cyakugize icyihebe ndamubwira ngo ni isi niyo yangize icyihebe ntambwira ngo umva rero nkubwire mu by'ukuri ntabwo nabasha kubana nawe mu nzu niba utemeye ko umbera umugore pe rwose icyo ushaka cyose nyigukore ariko uri umugore wanjye ntago nabasha kubana nawe mu nzu tubwo rero wigendere witegure ndaguha n'amafaranga ukwezi ko ariko utarashira ndaguha n'amafaranga yawe wigendere rwose ntago byakunda ngiye gusubira muri bwa ya mayisha ya geto aho ngaho yaranyurije imodoka aransohora mu kigo kuko nabaga ngomba gusohoka mfite ikibari cyo mu kigo angeza hanze mu kajagari ashyiraho nsigara nibaza noneho se ngiye he mana yanjye nahoraga nibaza noneho ndajyaye ubwo nibwo
hahise nibwo hahise mu mutwe hazamo igitekerezo cyo kwibuka ko hari mubyara wanje yashatse mu gisirikare byumba mu kigo cya gisirikare byumba twa dufaranga membye ndumita ntufatana ugira iteke aho nyine yangejeje nahise manuka njya ku murindi njya gutega imodoka zigenda zigenda ibyo ntabwo watekereje gusubira kuri wa mpamdo reka da aho sinatekereje nago natekereje sinari no kubimubwira kuko nundi nawe busubire muri bwa buzima kandi nawe nagize imana nabusohotsemo rero sinari gusubira hari n'igihe nicaye ndibaza ese ubundi kugira mpame nzerera njyewe uwakiga bino bintu aho kugira nzerere narabitekereje kuko nabonaga byibura nimbayo nanjye nshobora no kubona nanjye ndinjiza nikodeshereze n'inzu nkuko nawe yambwiye ngo nibyo bimutunze ntese ndahama nzerera ndavuga se wabyiga ndicara ndabitekereza ariko nkumva napfa nkumva mbese niho urupfu rwanjye ruri nkumva napfa ndabyihorera ndavuga ati reka nkomeze nizererere urumva rero sinari gusubirayo kuko nabonaga ninsubirayo bishobora kunjyana muri iyo risike yo kunabyinjiramo hari n'umunsi indaya zaje kunkatagura inzembe kwa kundi ngo indaya ziza kukwakira bamenye ko nahaje baravuga ngo haje indaya nshyashya ngo arivaje kandi ngo arivaje aho abagabo bose b'icyo gisagara bahitaga bava ku zindi ndaya bakaza kureba ka kandi kakiri gashyashya indaya zibimenyereho ko haje umuntu uje kuba kompyuta bazana inzembe bahagarara ku muryango bakajya mubwira ngo musohore tumwereke none arangije avuga ati we kuko yari n'umukuru wabo avuga ati ndabiyamye no mu buzima bwanyu mutazanatekereza uyu ni umwana wanjye ntabwo ari indaya ntiyaje no kuba indaya yaje kunsura ntabwo ari indaya no mu bintu mutekereza ni numva hari n'uwamushunnyeho n'akara azambona aho naho mbona aramfashije arahankuye ni ukuri yangiriye neza niba akinari imana izamugire neza niba ntabwo muheruka ariko mu bihe byashize yari ahari naranamusuye nko mu myaka nk'ibiri ishize cyangwa itatu ariko yangiriye neza ku buryo na nyuma yaho mbonye umugabo naje nkabimubwira niwe muntu wankoresheje fundraising mu ndaya njyewe nashyingiwe n'indaya yankoresheje fundraising arabwira ngo uyu ni umwana ni imfubyi nta kintu afite byari byabaye birebire n'inkwano bakoye biragenda dusubira kwa mukuru wanjye nawe ntiyabishyigikira n'inkwano ntibayinsubiza bibi bintu bibi tuzi wenda tushaka kuzabivugaho sinjya nkunda kubitindaho kugira wenda ntamukomeretse umutima ariko we ubwe ahamagara ba bajama biwe uguze mare uguze ivarisi uguze igitenge uguze amasahani barashyingira wumva ukuntu yangiriye neza kandi muri ubwo buzima yari yibereyemo rero hari igihe umuntu wamureba mu buzima arimo utazi n'icyabimuteye ariko bitaramukuyemo umutima mwiza njyewe naho hambereye isomo aho rero ndahavange ibyumba ni umwana mwiza cyane aragendagenda njya ibyumba njya kuri uwo mubyara wanjye mbaye aho mu kigo turahabanye nawe ari mu buzima butoroshye nawe umugabo we bisa naho bitameze neza nuko ngeze aho nyuma ndongera mvayo aho rero ibyumba nahise niga gusuka imisatsi nabyo ntawe abinyigishije nagendaga nka kopera nasabye akazi naragiye mbyigira ku muntu wasukaga ntangira kumenyamo utuntu dukeya maze kumenyamo utuntu duke nza kugaruka i Kigali mbonye ubuzima nawe butameze neza ngarutse i Kigali noneho nza nk'umuntu uzi akazi ufite akantazi njya muri saro nakubitanye nabwo n'undi mugore twabonaga aho ngaho muri ako kajagari we rindaya arambona ndambwira ati se ukuri hano ndambwira ati sha nagarutse nyine nagiye ibyumba naho nabonye ubuzima bidakunda umugore nawe hamagarwana n'umugabo agira gute
mbona mubereye nk'umutwaro kandi ari mubyara wanje rero nanga guhama umugabo wenda yanamucyurira aba bantu buzana nibiki ndabireka nigarukira Kigali ariko none ngarutse muye n'uwo mugore arambwira ati se hari ahantu muri salo bari bari kuvuga ngo barashaka umuntu bakorera amasuku uwababwira ukareya ko baguha ko kazi nabwira ati umva ahubwo gira vuba wibuke ko nahageze simfite ahomba ariko ahita njyanaho ahangejeje mitambona kazi mitambona kazi muri Kigali muri Kigali bwa mbere warukoze akazi bwa mbere nari inkoza akazi katari intuzi nari inkoza akazi katari ubuhoye hanyuma rero kugira ngo tuze gusimbukira kuri next episode abadukurikiranye mwihangane kandi ntimurumva ntabwo murumva bado nakifuje mbaze ikibazo kimeze gitya wenda nk'abantu bahuye n'ibibazo bya genocide cyangwa se abantu bahuye n'ubuhamya nk'ubwo bwawe batagize ababyeyi babarera kano kanya wenda bakiriho bagiriwe umugisha nk'uko wagiriwe niye message wababwira n'iki kintu wumva wabwira abantu bahuye n'ibintu mbega bahuye n'urwo rupfu ntibapfa bakaba bakiriho abantu rero ikintu nababwira ni ukwizera Imana gusa kuko niba Imana yaradusimbukije ibyo bintu byose ibintu byose yadusimbukije tutizeye Imana navuga ngo twaba nayo turi twaba tuta nyine nibyandi utaza hava ntamenya hajya jyewe kugeza kuri aka kanya ikintu cyanshoboje ni ukwizera Imana na nubwo buzima navuga nk'Imana yari yarampaye ubwenge karemano aho narindi kukubwira muri salo narahageze ntafite ahantu mba mba mu rufunguzo kugira nge nza gukora isuku noneho nka bagataha bakabazi ngo nange ndatashye ariko bansigira urufunguzo jyewe nkagaruka nkararamo mu gitondo nkabyuka nkakora isuku nkajya mu gikara ahantu nari namenyanye n'agashuti kanjye kagakozi ko mu rugo nkoga nkahindura kenda nabwo naga mfite nka tubiri naguze muri ubwo bupagasi noneho nkahindura kenda nkahita ngaruka mu kazi bakabona ko mari baba bari gusuka nkicara nkakopera bari abakongomani nkicara nkakopera ibyo bakora baba bari kudefiriza nkahaguma nkakopera byaba ndabandi bavuga ngo jyewe nshinzwe gukora isuku gusa nta bindi okay ndigendera nge sinagendaga narahagumaga nkakopera bagiye kwikanga babona ndi gusokoza nk'abakongomani bagiye kwikanga babona ndi gusuka nk'abakongomani kandi mbikopera gusa nagenda nka nijoro nkahita mfata nk'ikintu cy'igipupe nkahita napurika ibintu yakoraga gutyo gutyo nabona nk'umuntu munsi narekipeye nkabimwigiraho ku buntu nkamusuka nikanga ndi umwansiye muri ibyo narakopeye muri salo ni ukuvuga ngo jya ahantu hose najyaga nagendaga hari ikintu nahakura rero aho ngaho noneho natangiye guhembwa ntangiye guhembwa mpita ngira gute ndagenda nikodeshereza akazu none umva mu buzima bw'abantu kanje ndagakodesha nta matera nari mfite agatenge umumama umwe yampaye kagapande niko nasasaga kuri sima ariko byibura ndi mu nzu ndi bukinge ntawe ndi bukomangire nta n'uri buze ngo avuge ngo sohoka ibyo bintu nari nabihaze nabonye agashahara ka mbere gutyo nishyura inzu ndavuga ati birangire nkajya nsasa agapande k'igitenge nkakaryamaho nkabyuka nkagasigaho nkagasasa nk'umuntu washashe uburiri nkasubira muri ka kazi urumva nyuma nza kumenyana n'umwana umukobwa kwa Kabarebe wabaga kwa Kabarebe yaje muri salo ahageze turavugana abandi bataraza mu gitondo kuko nari narabimenye ndamusokoza abandi bataraza turaganira yari umwana muto cyane buriya hari ukuntu Imana yihera umuntu impano yari umwana muto pe yigaga nko mu wa gatanu segondere ari mutoya arangije turaganira mubwira ubuzima uba hehe ndabimutekerereza arangije arambwira ngo mana wenge ni ukuri ngo Imana izakurinde ngo ariko ntuzaba indaya niryo jambo yambwiye ngo ari umwana ngo ubuzima kuko nari muri karitsiye y'indaya
ariho nakodeshe ni wabaga ari ahamake atariko ntuzaba indaya ndavuga ati yo nza kubushaka kuba indaya mba narakomeje nkabana nazo ariko njyewe nza hano mu kazi nkataha nijoro nta nuzaho naha nta nurambona ninjira ninjira nyinga ibyanjye birangirira mu nzu arangije uwo munsi arambwira ati reka nze kugusura ndeba ahantu uba basi nzagenza no kugusura ni imana yari yamumpayeho kuba kumugiraho umugisha tugezeyo asanga nta ntebe mu nzu nta buriri ni igitenge cy'igipande none se ubaye uryama heza ni dore uburiri bwanjye n'ubu kuri aka gato ubwo ni naho twicaye njye nawe kuri iki gitenge niho uryama nti niho ndyama ntese nagira gute amafaranga bampemba nyishyura inzu nihasagukeho n'igiceri kandi icyo nashakaga kwari ukuba mu nzu ifunze ntihagira umuntu njya gukomangira ntihagira umuntu umbwira ngo kugira ube hano turaryamana ntihagira unyingirana oya icyo ayo mpembwa nyishyura inzu agashira arangije yambwiye ati mana we ati suba koko mana ati none ati reka ngusigire nimero yari afite na telefone abana b'abakire se ati reka ngusigire nimero niba aza kuza mu kazi wowe uze kubasaba gahushya nka nimugoroba umpamagare nkubwire aho nsanga ntago nari nzi icyo mpamusangira nza kujya kuri tuvugane mu mugi simpazi yambwira ngo kuri sitasiyo niyi sinyizi nkagenda aho bankuriyemo nkagenda mbaza sitasiyo yitwa gutya niyihe bakandangira ngo hari imbere nagerayo nkasanga wenda siho ni ugukomeza ndagenda ngeze aho mugwaho arambwira ngo nagendaga ubwo aho ngeze mfata tuvugane mpamagara ngeze aho mugwaho nsanga yanguriye matera sangangure matera arayimpa arambwira ati rero ugende byibura uryo uryama ama n'ibihumbi bibiri atuguru dushuka icyo gihe bibiri nabikuyemo amashuka abiri ahwi ninduka umusirimu noneho mbaye iwanjye mfite aho ndyama na matera ndakomeza ka kazi nuko ubuzima bwanjye butangira gutyo bwo noneho kuba mu buzima bwanjye butarimo imiryango butarimo abantu butarimo kuba mu nsengero ndumva icyo gihe byari bigeze nko muri 2004 2004 ya uhamya ni burebure gusa bitewe n'amasaha twakwicaje kandi wenda babireba ntabwo yicaye comfortable byanyabyo reka ducumbikire hano hanyuma tuzakurikizeho episode ya kanahari sibyo ni ya kane yes hanyuma rero kugira ngo wenda dufungire ahangaha nifuza sinzi nimba hari ijambo runaka ryihariye ritajyanye n'ibyo ubutumwa runaka nk'umu apostre watunyurizaho nk'umunota umwe then tugasenga tugasoza ibiganiro byacu ubutumwa njya mbwira abantu cyane cyane nko mu gihe cyo gutanga ubuhamya ikintu cyo nabwira abantu badukurikiye cyangwa se abazumva ubu buhamya nta kure cyane Imana itakuvana nta nakure Imana itakugeza wenda tuzakomeza nyuma tuvuge uko Imana yagiye inzamura n'ibindi byinshi haracyari byinshi naciyemo niyo mpamvu tutabivuga kano kanya ngo tubirangize tuzakomeza noneho iby'urushako ni byinshi n'ibirebire rero n'umurimo w'Imana uko noneho Imana yaje kongera kuza ya masezerano yambwiraga ryajwi ryambwiraga uko nagiye mbona bisohora kugeza kuri uyu munsi abantu bari kundeba kuri kamera bakabona ndi umugore mwiza ubyaye ufite umuryango wishimye uyoboye abandi w'umushumba mu gihe ntabwo n'amafaranga menshi n'amafaranga azaza rata ntayo ndabona ariko azaza ni ukuvuga ngo aho bigeze ndashima Imana rero ikintu nabwira abadukurikiye mwizere Imana bizere kandi namwe turi kumwe
mwizere Imana ubu buhamya nitububwira abatureba gusa mwebwe ngo bubasige na hahandi wabonye bikomeye Imana y'ibigihari hahandi ubona nta gisubizo Imana ibigihari icyo tubasaba bizere Imana nugera mu gihe gikomeye niwibagirwa Imana cyangwa ntuyituke ntuvuge ngo Mana ntuhari Imana irahari mu byiza no mu bibi irahari no muri cyagiye nari nabuze umuryango yari ihari no mu gihe yongeye kama umuryango irahari rero twizera Imana ko ihari kandi yivuze irasohoza njyewe ndi umukozi w'Imana kandi wemera umwuka wera wemera ko n'umwuka avuga kuko yavuganye nanjye gihe kinini kandi byavuganye nanjye irabisohoza rero twizera Imana ibindi tuzagenda tubabwira ibyagiye bikurikira muzarushaho kugenda mwizera Imana nibi yawe idakora uzizera yanjye izagukorera Imana ibahe umugisha murakoze cyane reka wenda dusoze n'isengesho hanyuma dusezera abari badukurikiranye Mana mu izina rya Yesu turagushimira ineza yawe wabanye natwe muri iki kiganiro izina ryawe rishyizwe hejuru turagushimiye mwami kandi tukweretse ibi biganiro dukoze ntago tubikoze gusa kugira ngo bibe kwishimisha ahubwo turagira ngo bibe inkomezi y'umuntu warucitse intege bibe inkomezi y'umuntu warucitse imbaraga z'umutima kugira ngo uzabyumva uzamwambika imbaraga kandi uzamukure hahandi yarari muri kwa kutizera muri kwa kumva ko ibye birangiye namara kumva ubu buhamya bwa Imana yagiye inkura naho igenda ingeza bizamuhe gukomera ndetse no kukwizera turasengera ibi biganiro ngo bigere kure cyane ku isi yose bazabashe kumenya yuko uri Imana igihindura amateka igikura abantu mu rupfu ikabasubiza ubuzima turashaka kugira ngo ibi biganiro uzabyumva mwami azamenye ko ukiriho ugikora ntago wakoreraga muri ba Eliya gusa ntago wakoreraga muri ba Danyeli ngo bakure mu nzobo z'inta ahubwo natwe turacyahari mu gihe cyacu kugira duhamye kwa dukuye mu rupfu ukadusubiza ubuzima urakoze rero mwami ukomeze gushyirwa hejuru kandi ubane n'aba banyamakuru twabanye nabo urusheho kubagurira imbago bisabye nize mu izina rya Yesu amena amena murakoze cyane ciao ciao